Umuntu wese aho ava akagera akenera ibyishimo, agakenera guhirwa ndetse no kororoka. Ku bemera Imana, mu gitabo cya Bibiliya, mu Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 18 n'uwa 24 hagira hati: si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Mu minsi 3 ikomeye y'ubuzima bw'umuntu, umwe gusa niwe ashobora kwitegurira ndetse akanagiramo uruhare. Uwo munsi uba ari umugisha ku bakundana ubwabo, bikaba umugisha ku bazabakomokaho, ariko kandi bikaba n'umugisha ku nshuti n'abavandimwe banagira uruhare mu kuwugira mwiza, ku buryo uzahora ari urwibutso. Ariyo mpamvu babifuriza kuzahirwa ndetse no kuzabana akaramata. Uyu munsi turabara inkuru y'urukundo. Ni inkuru y'umuryango ukunzwe henshi ku isi, ndetse by'umwihariko mu Rwanda, kuko niwo wa mbere mu Rwanda, dore kurimo nyakubahwa Perezida Kagame uyoboye igihugu cy'u Rwanda, ndetse n'umufasha we Madame Jeannette Kagame. Hari kuwa gatandatu, itariki zari 10 Kamena mu 1989, nibwo inkuru nziza y'umuryango mushya wa Paul Kagame ndetse na Jeannette Kagame yatashye ku nshuti ndetse n'abavandimwe babo. Icyo gihe nibwo urugendo rwo kubana nk'umugore n'umugabo rwatangiye, kuko nibwo bashyingiranywe. Dusubira inyuma ariko gato. Ushobora kwibaza uti, ubundi iyi nkuru umuhumuza ari kubara y'urukundo, ubundi yaje kwera imbuto ite, hanyuma se yahindutse mpamo gute? Ubundi umufasha wa Perezida Kagame yitwa Jeannette Nyiramongi. Niyo mazina yiswe n'ababyeyi be, akaba yaravutse tariki 10 Kanama mu 1962, nyuma y'igihe gito cyane u Rwanda rubonye ubwigenge rukava mu maboko y'abakoloni b'Ababiligi. Kubera amateka mabi yaranze u Rwanda ashingiye hanini ku ivanguramoko, Jeannette n'umuryango we babaye mu buhungiro, ari naho yize amashuri ye mu bihugu nk'u Burundi na Kenya. Ku itariki ya 10 Kamena mu 1989, nk'uko nabikubwiye, Jeannette Nyiramongi wari warahungiye i Nairobi muri Kenya, we n'umuryango we yashakanye na Paul Kagame, ari nabwo yafashe izina ry'umugabo we. Kuva ubwo yitwa Jeannette Kagame. Bakoreye ubukwe mu gihugu cya Uganda. Amakuru avuga ko Kagame yari yarasabye abo mu muryango we kumurangira umugore ukwiriye, baza kumurangira Jeannette, maze niko kujya kumusura muri Kenya, nawe amusaba kuzamusura muri Uganda. Bivugwa ko Jeannette yakunze cyane gahunda ya RPF yo gushaka uko impunzi zazatahuka zigasubira mu Rwanda. Bakomeza umubano batyo, igihe kiranagera baza kurushinga. Uru rugendo rwarabahiriye, banyurana muri byinshi nk'umugabo n'umugore, ariko nyine nk'uko abemera Imana babivuga, iyo ihari mu muryango wanyu, ibyo mwacanamo byose nta kinanira, kandi irawukomeza ukagera kure.
uyu munsi wa none ni isabukuru y'imyaka 32 ishize aba bombi bashyingiranwa. Ni intambwe nziza kuri uyu muryango kandi ishimwa na benshi. Nyuma yo gusezerana ku bana, batangiranye urugendo rurerure rw'ubuzima, ndetse bombi bongera gutahuka mu gihugu cyabo mu mwaka w'1994 nyuma y'intambara y'urugamba rwo kubohoza igihugu no guhagarika jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo byari byoroshye. Urugamba rwari ruyobowe na Paul Kagame nyuma y'uko Fred Rwigema yitabye Imana mu ntangiriro y'uru rugendo rurerure. Nyuma yo gutahuka mu gihugu cyababyaye, bakomeje gutanga umusanzu wo kubaka igihugu cyari kimaze kuzahazwa n'intambara, politiki mbi ndetse na jenoside yakorewe Abatutsi yari imaze guhitana barenga miliyoni. Mu gihe nyakubahwa Paul Kagame yari akomeje ibikorwa byo kugarura umutekano mu gihugu no guharanira ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda, ku rundi ruhande Jeannette Kagame nawe yagiye agaragara mu bikorwa bitandukanye bijyanye no gufasha, birimo guteza imbere uburenganzira bw'umugore, uburezi, imibereho myiza y'abaturage, cyane cyane imfubyi n'abapfakazi bari bazahajwe na jenoside yakorewe Abatutsi. Abanyarwanda babivuga neza, iyo bagukunda ku munsi w'urugendo rushya rwawe rw'umuryango, bakwifuriza kuzahirwa, bakakwifuriza guhorana amata ku ruhimbi, ariko kandi bakanakwifuriza kuzabyara hungu na kobwa. Niko byabagendekeye. Ni umuryango wahiriwe kuko waje kunguka imbuto ziwukomokaho. Kuri ubu bafitanye abana 4, abahungu 3 ndetse n'umukobwa umwe. Uyu muryango mu 1991 nibwo wibarutse imfura yawo, Ivan Kagame. Nyuma yaho baje kuyikurikiza ubuheta Ange Ingabire Kagame, Ian Kagame ndetse n'umuhererezi Brian Kagame. Isabukuru nziza y'umunsi wo gushyingirwa kuri uyu muryango wa Perezida Kagame ndetse na Madame Jeannette Kagame. Nitwa Simeon Stizo Muhumuza, nawe yukurikiye ni One Nation Radio, radio ya diaspora nyarwanda. Nzaba naragiye guhoza abandi nawe